kugira ngo nkore diet nimwe sinabishobora, kuko mba numva nshaka kuryagagura iyo stress izamutse. Hari igihe nafashe umunsi kugira ngo ngerageze, ariko nyuma y'amasaha 2 numvise byanze, nkumva ngize isereri, ndashaka kuryagagura ibintu birimo isukari, ndashaka gutoragura. None mumfashe mbigenze gute? Se mwe mugira imbaraga gute kugira ngo mwihangane byibura n'umunsi umwe? Mama Kazungu yaranditse ku butumwa ngiye gusoma kuri email avuga ngo muraho neza, nitwa Mama Kazungu, ndi umumama w'abana 2 batoya, ndi umumama wirwa mu rugo, mba mu gihugu cy'Ubuholande, ariko akazi kaba ari kenshi ko mu rugo, stress iba ari nyinshi kuko ni njyewe ukora ibintu byose byo mu rugo, rwose biba bingoye. kandi iyo stress izamutse nshaka kuryagagura, nkarya ibintu birimo isukari. Usanga mu nzu yanjye huzuyemo amaji, huzuyemo amafanta, huzuyemo amabiswi, ndetse ku buryo n'ibiryo by'abana hari igihe tubisangira, amabiswi, amafanta, amaji y'abana tukabisangira, kuko mba numva nshonje buri saha, buri munota. Rimwe na rimwe nk'iyo umwana akoze ikintu bikananira kukihanganira, ikintu cya mbere ahantu nduhukira ngo ngire amahoro ni ku isahani, nkagenda nkarya nkumva ngize amahoro. Ariko uko ngenda nkora ibyo ngibyo niko ibiro byanjye bigenda byiyongera, kuko ngenda niyongera ibicece, ibinyenyanza bimaze kuba byinshi. None mumfashe mungire inama y'icyo nakora, rwose muraba mungiriye neza. Mama Kazungu rero reka ngushimire, ndakeka ko ukurikiye iyi video n'abandi bakunzi bose tuje kukugira inama tukareba icyo twakora. Ndagushimira kuri ubu butumwa waduhaye, kandi n'undi muntu wese ufite ikibazo yatwandikira kuri email iri hejuru muri description y'iyicano ya Aduhire. Rero Mama Kazungu, intambwe ya mbere wayigezeho kubanza kumenya aho bipfira. Nyemerera nkubwire ngo wiha amashyi rwose, bravo, kuko ikintu cya mbere, intambwe ya mbere warayikoze. kandi noneho tugiye kureba ibindi bintu byagufasha kugira ngo nturyagagure iyo sukari ushaka kurya buri mwanya, ubashe kuyigabanya. Nyemera rero ngushimire we waje kuri Aduhire channel. Uyu muryango n'umuryango dusangizanya, tugahana motivation, tugasangizanya amakuru yo kugira ngo tugabanye ibiro, tugire ubuzima bwiza, turye neza. Ntago tuvuga bya bintu bya twadufu byo kwa Mukandori ba Mukansanga, hoya tuvuga hangaha ibintu byemewe na science, ibintu biri proved, byemejwe n'abahanga, n'abaganga, n'abashakashatsi. Rero nawe niba wemera science, wemera ibyo abashakashatsi bakoze, karibu muri uyu muryango. Niba utarakora subscribe, ubanze ukore subscribe, kandi hasi muri comment wandike ngo naje dufatanye tugere ku bintu byose dushaka. Niba ushaka kugabanya ibiro, ushyire muri comment ngo ibiro ndabita uyu munsi, ndiyemeza, ndafata ingamba nshyashya kugira ngo umubiri wanjye mwiteho. kuko niwita ku mubiri wawe, ukita ku bwonko bwawe, urabasha no kwita ku bana bawe. Nimbura umubyeyi, urabasha no kwita ku bindi byose bisigaye ku kazi kawe. Rero Mama Kazungu, reka tumusubize. Ufite igisubizo cyo kumusubiza, wamusubiza ntuhejwe muri comment, cyangwa se hejuru muri ukareba kuri website ukamuheraho igisubizo. Ikintu rero cya mbere Mama Kazungu, intambwe ya mbere ukora iyo ufite icyo kibazo cyo kuryagagura, gushaka kuryagagura kandi ibintu birimo isukari, intambwe ya mbere warayikoze. kuko intambwe ya mbere ni ukubanza ukamenya aho bipfira, ukamenya ko ushaka kuryagagura kuko wagize stress zo mu rugo. Ababyeyi muri aha murabizi, kuba uri umumama wiyokipa abana, ibintu byose by'abana ari wowe ubikora, ni akazi gakomeye cyane, nta mukozi ufite. Abari mu Rwanda ho
biroroshye, biratworoheye kuko tubasha kubona abantu badufasha, tukabasha kugira abakozi badufasha bo mu rugo, tukagira famiye hafi, imiryango hafi. Ariko abari mu bihugu byo hanze biragoye pe kwiyokipa abana wenyine, ugakora ibintu byose wenyine, ni ibintu biba bigoye, stress iba nyinshi. Ariko niko isi imeze, ibyo byose ni ukubikora tugashaka uburyo dufatanya, uburyo tubasha kugera emotion zacu, iyo stress tukayikomezanya, kandi abana bacu bagakura neza, natwe tukagira mu mutwe hadafite stress twagabanyije. Ikintu cya kabiri rero uzakora mama kazungu ni ukureba igihe iyo stress ije. Tuvuga nimba ubyutse mu gitondo mu masaa 4 ukabona abana bari kugutera stress, mu gihe ugize stress ntabwo ugomba guhita urya, ugomba kwima ubwonko bwawe ibyo bintu bukwatse. Ugomba kubyima ubwonko bwawe. Ubwo nimvuga kubyima ubwonko bwawe biravuga ngo ntago bigomba kuba biri mu rugo rwawe. Nimba ari fanta, nimba ari biswi, nimba ari biki wajya kugura ugashyira aho mu rugo, ugomba kugabanya kubigura. Ikindi rero uzakora cya gatatu nuko mu gitondo ubyutse, mbere yo kugira ikindi kintu ukora, ugomba kurya ibiryo hopa yuzuye irimo intungamubiri, harimo proteine nyinshi, harimo ibinure byiza byinshi, ukarya ugahaga, kandi nturye bya bintu birimo ya sukari ushaka kuryagagura. Mu gitondo ushobora kubyuka mu gihe uri kugira ngo utangire urwo rugendo, ukabyuka nimba ufite inyama steak imeze neza ukayikaranga yumutse ukayirya, ugashyiraho na salade ukabirya ugahaga. Urumva ntabwo uri bunywe cya cyayi kirimo isukari cyangwa se igikoma kirimo isukari, uriye inyama n'imboga byinshi, urahaze. Ariko ntabwo ntuzarya ibirayi, ntuzarya umuceri mu gitondo, wihatire proteine n'imboga n'ibintu bifite ibinure byiza. Utari inyama ni urugero, ushobora gufata ibishyimbo ukarya voka, ibishyimbo birimo dodo na voka yose ukabirya ukumva urahaze. Impamvu uzabanza kurya ibintu bifata mu nda ni ukugira ngo mu nda hagire ibintu bihafata, ube uhaze, noneho habashe kumara umwanya munini udashatse kurya. Numara kurya mu gitondo ibyo biryo byigufata mu nda, uzarenzaho amazi, noneho wiyemeze ngo nimba wariye saa 3 urongera kurya saa 6. Saa 6 nihagira mbere yaho ikintu, ninumva nshonje ntago ndi burye, ahubwo hari ikindi ndi bukore. Niwumva ushonje ayo masaha hari ikindi kintu uzakora. Uzashaka cloves, ushake apple cider vinegar cyangwa se umunyu munini wo mu nyanja. Niwumva ushonje nyuma ya mu gitondo, nimba warangije kurya saa 2, mu gihe nka saa 3 saa 4 stress kazamuka ukumva ushatse kurya, uzafata aga clove kamwe cyangwa se 2 uduhekenye. Numara kugahekenya kazagufasha kugira ngo digestion yawe igende neza, gafashe isukari yawe kwishyira ku rwego rushimishije. Noneho ntago uzahita wongera wumva ko ushaka kurya. Numera guhekenya ko ga clove uzanywa n'amazi. Noneho hari ikindi wakora udahekenye iyo clove, wafata clove, uduce twa clove ukadushyira mu mazi ya litiro, ugashyiramo akayiko kanini cyangwa se utuyiko 2 duto twisukari twa apple cider vinegar. Wakumva ushonje cyangwa se utaranasonza, nyuma yo kurya bya biryo bya mu gitondo ukanywa ayo mazi. Ayo mazi rero azagenda agufasha kugira ngo agende akata kwa gushaka kuryagagura, azashyira isukari iri mu maraso yawe ku murongo. Ngiye najyaga nanjye ngira icyo kibazo, kandi n'ubu bijya biza ko iyo mfite stress nanjye nshaka kuryagagura. Ariko ngewe iyo stress ije mpita nsohoka nkagenda, nkafata nk'iminota 5 ngasohoka nkagenda, noneho ngaruka mu rugo nibagiwe, ubwonko bwibagiwe ko bwashakaga kurya. Nge nibwo buryo ngerageza kugira ngo ibyo nirinde kuryagagura. Ariko kandi nanone nyuma y'ibyo bintu byose tuvuze, ibyo bintu uzanywa kugira ngo bigufashe bishyire isukari yo mu maraso yawe ku murongo, bifashe digestion yawe kugenda neza, bityo na peti gushaka kuryagagura bigabanuke. Hari ikindi kintu cy'ingenzi ugomba kubanza kureba, ni gitera
ese nimba uri umumama utabona umwanya wo kuryama uhagije, ugomba kongera amasaha yo kuryama kugira ngo ubashe kuruhuka. Iyo hormone ya cortisol yawe ihora iri hejuru itume igabanuke, noneho nigabanuka no gushaka kuryagagura stress zizagabanuka, uzabanza ugabanye iyo stress. Ndabyumva rwose kuba uri umumama uri mu rugo wenyine, uri mu rugo ufite akazi kenshi ko mu rugo ukirirwana, biragoye rwose kurera abana mu bihugu byo hanze uri wenyine. Ariko nanone hari ibintu ugomba kwirengagiza, hari inzu uzirengagiza igasa nabi, hari ibintu uzirengagiza ariko ugashaka umwanya wo kuruhuka uzabigira mu bintu biri priorite, kuko nutabikora stress zaba nyinshi kandi iyo stress uzayitura abana nibagerageza kuryama uzajya wiyiburyameho gatoya, nta kundi, biragoye pe, ariko kuryama ukaruhuka biri mu bintu bizagufasha. Kandi nongere mbisubiremo, nubura umwanya wo kuryama ukawubura burundu, abana nibo bazafata iyo stress ufite ituma ubasha kuryagagura. Ubundi rero nakubwira ngo mama Kazungu, kuraje, ukomere, uzakomeza utubwire utwapdating gahoro gahoro uko byagenze. Abakunzi bawe, abakunzi ba Aduhire Channel bagushubije, uzagenda wapdatinga ubabwire uko byagiye bigenda. Ndagushimiye rero we wakurikiye, wabanye nanjye kuri Aduhire Channel. Nimba nawe ufite ikibazo uze kubaza, urabona website wabarizamo cyangwa se wabaza no muri comment, kuko tuzahita tugusubiza njye n'abakunzi ba Aduhire Channel. Ubundi nimba utarakora subscribe, kore subscribe, like niyo nkunga ubu nteye, byose ni ubuntu kuko bituma iyi video nimbara abantu bayikozeho like ari benshi igera ku muntu wese ufite ikibazo nk'icya mama Kazungu. Ubundi niyihe video wifuza ko nakora ubutaha, cyangwa se nikihe gitekerezo wifuza kutugezaho? Karibu, uru rubuga nawe n'urwawe, naho ubutaha. Bye bye.